Ikaze muri Turakura. Turakura. Ameze nkajya yarenza kuko umwana wiwe uri mu ntoki atangiye gutera imbere. Ni igihumbi. Urunga Rurenze yazana ivide nawe ujya hasigaye. Yego murakoze muzakemuke muzakazane. Namaze nimba ndimbwa namaze nimba barandoze namaze n'urugo rwanjye. Ariko ndi kumwumva ku muhanda, niyo mpamvu umwana wiwe uri mu nda yatangiye gutera imigeri. Iyo amwumvishije ndabizi. Ariko ubu ngubu barahageze. Ngiye kureba umugore we. Ndi kumwumva avugira ku muhanda. Amasomo neza yagusengeye ko nta mugore utwite ugomba kunywa inzoga. Bonita! Karame! Naje Kimbura. Waje se? Naje. Ni karibu. Ma? Meze gute? Kuru. Ari mugabo mwiza. Mwiriwe mute se mugabo mwiza? Ariko urabona ko nanjye nyine ni hato. Ariko ndi kubona ufite akantu ko wagahishe inyuma. Ni akapirimusi nkuzaniye. Agaki? Singukunda se? Ni agace unzaniye. Abye? Ntabwo ubizi ko mu ishuri ry'uburere buboneye batubujije kunywa ibiyobyabwenge. Umugore utwite ntabwo agomba kunywa ibiyobyabwenge, yaba inzoga yaba itabi, ntabwo agomba kubinywa. Urundi urusomeho. Kandi bitemewe. Ariko mugore wanjye, wa mwarimu nahaye frame yarakwigishije pe. Yaranyigishije ndafata kuko sinjya nsiba ishuri ry'uburere buboneye. None se mugore mwiza amavoro wanjye kutaryamye twarabyumvikanye. Ntabwo nari kuryama kuko nari ngutegereje, nari mfite byinshi nshaka kukubwira biri ku mutima. Kandi hari byinshi wamenyereje umwana wawe atari yabona, niyo mpamvu nanze kuryama. Ubona se ko ntari gutera imigeni? Byagenze ute se? Mbwira. Umva rero nkubwire mugabo mwiza. Urabizi ko dukunda gukurikiza indaheka, ariko umujyanama w'ubuzima yambwiye ko nitubyara iyi nda dutwite tuzahita tujya ku kigo nderabuzima tukaboneza urubyaro, tugahita dutera imbere, nta kongera gusubira mu rugo. Ibyo nibyo byatumye utaryama? Ibyo nibyo byatumye ntaryama ngutegereje kugira ngo mbikubwire, uvugirize n'umwana wawe uri mu nda y'amagambo ujye umubwira. Koko ibipimo byose naraguherekeje uko ari 8 byose. Yego. Ubu kujya kuboneza urubyaro nabura kuguherekeza, reka ni urwacu twembi. Yego, urakoze cyane niba urakoze cyane niba ubinyemereye. Ahubwo rero. Yego. Nanjye hari akantu ushobora kukubwira. Kameze gute se? Uriya hari abantu bazi ko umuntu aba umuntu avunitse. Niko bari bazi. Ni hariya nyine nagizemo uruhare nyine. Ni hariya. Ubu ni ukuvuga ngo bya byumweru hagati ya 37 na 40. Haba hari ubuzima buzatuma umuntu aba umuntu nyine. Ubwo rero ugomba kubukurikira byizemo uruhare, sibyo se? Nibyo. Uzi ko buri cyumweru ndaririmba ikindi agasigo, ikindi akavugo, ikindi agasakuzo, ikindi agatoma, ukabona nyine. Imigeri nahagarara ukumva ateye umugeri, ubwo abakumbuye papa we. Dore ingumi yacika Maurice. Wanyumvishe? Noneho nakoze akandi kantu njya kurepetera nubwishe utambona. Ameze gute se? Reka urareba imigeri. Ambwira winyikisha amatsiko. Kurikira. Haguruka mugore mfunda. Mavura haguruka. Ndanatera ivi. Sinariteye se? Nariteye ndabizi. Wa mwana namwise haka promesse. Haka promesse. Ubu ni tumubyara. Nzanyita turakora shiri. Yego. Ubu rero. Dore uko gateye umugeri kubera ndetse n'ugutwi. Kanambuke. Bebe. Ni papa wawe uje humura ndagukunda. Mwana wanjye, inshuti nshaka reka ngutake umuco wawe si umucafu, inshuro ngusanga nca nkwirahira ncura imigambi nkagucuranga. Ngo amashami yawe asa neza, abanyamushiha bashire bumvisha kugira babishishire, amashami yacu abe uburyohe. Bicuza icyatumye baducuza ngo ibicuba byacu ngo bidacunda agaciro kacu, ngo bagacinje bagacibwa bacindahiro. Inzira nziza ducana inzangano zose duradutsemba, dusa n'abashaka gusiba icyuho nk'abatabizi ngo turabasazi. Ishami umugongo bica uruhande agata agaciro agacumu yitwaje gaca ku ruhande, ibicuba byiza bica mu bucabari. Ninjye papa wawe, ndagukunda bebe. Ubu rero impamvu atekana kubera yuko umuvugirije ibyo yashaka. Nikozeho iri ni kofe. Uyu ni umugeri. Ni ukwishima. Ukwishimira papa. Uva nkubwire impamvu y'ibi. Buriya bya byumweru uko umwana agenda akura, bya byumviro nabyo birakura. Birakura byose. Ubu ntabwo yakura ari sabizeze bya sebiyogera, azakura. Ndi mugisha, ndi byishimo. Ubundi umwana akura mu ngeri eshatu: mu gikuriro, mu mbamutima n'imibanire n'abandi, no mu kwiyungura ubumenyi mu by'ubwenge nyine. Ubu rero niyo mpamvu ujya wumva umuntu ari koroneri, yarize, akomeye, ahagaze, agategura intambara ngo zambara abantu ngo barinde, yatwigiye mu mbamutima n'imibanire n'abandi. Si byose? Ubwo rero umwana tugomba gukora ibishoboka byose agakura, agashyigikirwa, tugatera imbere. Si byo? Noneho rero ubu tugiye kujya kuryama. Mu gitondo ndakubwira gahunda ikurikiraho mavoro wanjye. Twagiye. Tugiye kuryama, ariko ni ukuryama. Kuryama neza. Murakoze. Kuryama arageze, ariko ntabwo mwaryama mutariye. Reka se mbazanire ibyo kurya. Murya asigaye mujye kuryama, ngenda asigaye ntegereje papa wanyu. Abana banjye ndabakunda. Abana banjye ni zahabu yanjye. Abana banjye ni umutungo ntavogerwa. Niyo mpamvu badashobora kurara batariye. Abana banjye babo araza akigira mu ntagazi k'abana bakeneye n'ibijumba bikeneye imboga ngo bimureba. Ibisigaye kabibikire papa wabo nawe ubari hafi. Uwase akira ibyo kurya mwana wanjye. Ako konyine mwana wanjye, ihangane dore kagusamo umutima. Teta nawe akira ibyo kurya mwana wanjye. Batamuriza buri bucura mwana wanjye wakire nawe ibyo kurya. Buri munsi we turayadora duteka ibijumba. None se mwana wanjye wagira ngo tubigenze gute kubona papa wanyu yibera mu kabari? Wacyangwa ngo bajya bateka n'umuceri. Ihangane, ihangane natwe tuzawuteka amateka namara guhinda. Wowe uri mukuru ntuhajya ukubita abana batoya ubabuze kurya, ntabwo uzi ko ukuze. Ihangane mwana wanjye, murye neza. Bazi sana iratashye. Urumva ko papa wanjye ari hano hafi, murye vuba mujye kuryama. Mugende mujye kuryama abana banjye. Byuka, byuka neza mugabo wanjye. Ubonye ugera aha mugabo wanjye. Ihangane, ihangane wicare mu ntebe mwiza nteguye. Inyuma yaranjye. Icara, naje gukingura mutware mwiza. Icara aho. Icara kurebe ko waruhuka. Wemera uburanane. Icara neza. Icara neza. Mwicara neza mbazanire ibyo kurya mutware. Mubonye mugera aha. Igikombe, igikombe kinini. Nari mbazaniye amazi ngo mukarabe ku ntoki, asigaye mbahe ifunguro rya nimugoroba. Ni inzoga? Oya, ntabwo ari inzoga, ni amazi. Mugabo mwiza, ifunguro rya nimugoroba ngiri nariteguye, nari ndibazaniye ngo mufungure. Ni ibijumba twatetse. Ibijumba ntabwo ari ibiryo byo kuribwa n'umuntu w'umugabo. Iyo ntabwo urya ibijumba sindigurura. None se wahashye ibijumba ibashye inyama nanga kuziteka? Mama arangije we, none arangije we, arangije. Byuka, byuka, se ubundi ndi kumubyutsa. Ndavamo iki kagiye kuzantaganga? Abana baraye badahaze n'ibyo namubikiye arabimennye. Tete ubwo bya bijumba cya papayi kirabimenye kandi tutahaze. Mwihangane bana banjye. Akabaze. Ku gitanda cyawe. Muzane hano, muzane nkwereke agashya navumbuye. Nkwereke agashya. Muzane ku gitanda cy'ababyeyi nkwereke agashya navumbuye. Urukundo rw'umubyeyi ku mwana uramuzi. Mukure mu cyumba umuzane. Kwereka akantu, niyo mpamvu mukuye mu cyumba cy'abana tujyane nkwereke. Ubu tugiye kumushyira hagati yacu, uretse ko turi mu buriri ari mu nama mu bantu benshi baduseka ngo twarandoze, ariko kumushyira hagati mu buriri. Mbere yuko dusinzira, ubu bagabo benshi bazi ko umwana ngo ajye ivuriro. Reka. Aha ngaha icyo mbikore ni ubuvumbuzi navumbuye. Iyo umwana akangutse ashaka konka arakubona, yavuga papayi akambona. Iyo ufashe umwana ukamwiryamisha ku mubiri, bituma ikibatsi cy'urukundo, imitima y'abana n'ababyeyi igahura kandi bakishima. Yego. Wabyumvise? Umubano kimaze kazamuka. Ubu ari nko ku murenge bavuga ngo narasaza, ariko nta kibazo, turi mu cyumba cyacu nta kibazo, sibyo se? Nta kubaka n'izindi. Usinzire rero. Wanjye. Kanguka bwakeye. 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 Regaga kubera akazi kenshi uba wakoze uryama wananiwe. Kandi kose. Kose. Turagakora kandi neza. Bana natekereje. Yego. Noneho rero. Yego. Ngiye gukora akantu kamwe buri gitondo buri nijoro nzaguha isomo. Yego. Ariko mbere ko dutegura ifunguro rya mu gitondo ry'abana, njya kukubwira akantu ushaka. Nari nzi ko ari twe twize mu iri shuri ry'uburere buboneye bw'abana twenyine. Abandi bari. Ejo ni uko utari uri mu rugo. Ibyo nahuye nabyo ngiye kubikubwira womerwa. Byagenze gute se? Wari kubona zero wowe. Narumiwe ejo. Kandi narize mu ishuri ry'uburere. Yego. Umushinga ufite abakozi, ufite abayobozi we. Uzi ko AEE yafashe turakura ukuboko kw'ibumoso, hakifata ukw'iburyo, no ku murenge ngo bavuga ngo pi. Bajya mu byiciro byose, abajyana mu buzima, ababyeyi, abasheshe akanguhe, abayobozi. Uzi ko n'inzego z'ibanze buryo bazigezemo. Nagiye kubona mbona gitifu Jivone wari ugabana mu rugo pi. Arashe. Ngiye kubona mbona ari kumwe na Olive ushinzwe isuku n'isukura ku murenge ngo pi. Ngiye kubona mbona ushinzwe amarerero siteri ngo pi. Abanje. Ni igihe narengeye ku gasozi. Kandi umenye ko inshingano eshatu cyangwa se inyigisho eshatu za hake. Yego. Harimo kwita ku bana, kubarengera no kugira ubuzima bwiza. Ariko harimo n'indi ivuga ngo gushyiraho ingo mbonezamikurire z'abana. Ngiye kubona mbona Olive yinjiye mu bwiherero, araje ati cyamuku, zino mboga ziri ku musarani se ntabwo bajya bazica bagiye muri tuwarete. Numva ko nenze. Kongo si isuku n'isukura se? Kugwingira nabyo warya byiza nk'ibyo dutunze ariko nta suku. Ukagwingiza. Noneho ngiye kubona mbona siteri nawe ngo cyamuku uyu mwana se haka promese abamwererero. Ndavuga ati yatashye arateta cyangwa agiye igikoma ndetse barakigese no kukinywa. Ariko ikintu cyantunguye nabonye ko n'abagitifu bahuguwe bize. Nagiye kubona mbona wa mwana kwa ntibindeba ufite ubumuga bw'ingingo, yiyitumyeho, yiyinyariye, imyira, amarira, ibyo mbona gitifu na yakanze umwana amuteruye sha. Amushyira mu gatuza ngo humura nawe uzabaho. Nibuka rya somo rya 23 Efuramu yaduhaye rivuga ngo uburere buboneye kandi budaheza ku bana bafite iki? Ubumuga. Ese batarize? Barize. Nk'ubu bari bavuze turi ahantu hajya twifatirije inama cyangwa abakozi ba haka bahari bavuga ngo cyangwa kungu oye. Wumvishe amasomo uduhaye amanota, si byo se? Nkuko turi iwacu, ariko nta kibazo nyine wababwiye, nta kibazo. Noneho rero tudaciyemo se ako ngako? Niyo mpamvu tugomba kujya nunteza abayobozi kajya kuburana ku bw'isuku nkeya. Ya, urabizi ntabwo nabikora. Sawa rero, ubu rero mpereza haka promesse ubwo umwana wacu turakura kiridirime agisinziriye. Reka tego bana barakina, barakirya igikoma cy'umwana barakirya. Yego, ariko amavo uri mwiza impande zose. Gitegure ndamufashe igikoma barya. Haka ariko nawe yaratsiritse. Haka azitendete yaza n'igikoma, si byo se mwana? Ubu rero barimo mu nama muteruye ngo bambaye amagwinda bazayambe si uwanjye se ngo barambaye ibyo mu giturage. Kurera umwana wawe se harimo uburozi. Ni meza, umeze ute? Umeze ute? Meza? Bazana igikoma ukirye. Uroniza ihute. Ariko se abantu dufite gaze wowe bimeze ute? Kwa Cyamukungu. Haka. Turakura murumuna wawe nawe araje. Ni ugukozaho ko tudacana amajangara se. Twasobanutse rega buriya imyumvire kandi sheri uzi ikintu buriya Haka yakoze. Haka ntitanga ibintu, ahubwo twebwe tuba dufite ibintu tunazi ibitazi ko tubizi, aho twigisha tukivumbura ibiturimo ndetse tukanabimenya, si byose? Mwana wanjye agakombe muhoreze. Reka nanjye nyina w'umwana ntabwo azi ko isinga irimo umuriro. Niko nyina w'umwana aba azi ko isinga irimo umuriro. Naringize ngo ugiye kuba umwana w'amezi 7 utabanje kumwonsa, umwifasha banza umwonse iminota 30. Umva, hamagara nyirasenge aze. Shangazi. Akira shangazi. Tetesha umwisengereza wawe nawe wumve ko sibyo, genda umuteteshe. Ubwo rero none ndagiye, ariko utegura indyo, ifunguro ry'amanywa, urebe ko iriya mbonerahamwe hari handitseho ngo poroteyine nyubaka, sukari fufu nkomeza, nawe vitamine nkingira. Ibirimo byose ngibi nize guteka ibihwanye n'ibihari, sibyo? Ndabizi njya guteka n'abanjye. Naho mu kanya ngiye kugabana mu itsinda mavoro wanjye. Yego. Ziragera ariko inyungu nyinshi. Gereza. Abakomeye 10,020, 30, 40, 50. Sinshaka mu kabari uretse afite umwuga ku rugo rwe. Muri mpavu y'inkoko nongere. Boniza. Naje. Ese ese wowe mu gitondo urampobera nimugoroba ukampobera saa sita ukampobera. Noneho kandi turajya twicaye ku musambi. None kamubwire babarira unyumve kandi unyumve, njyewe sinjya nicara. Ahubwo nzanye amafaranga kugira ngo babe mu itsinda yose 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 ndayazanye, baransetse ngo baranze ariko akantu gutyo mu mpane nanze kubona yanywera yari yose yose yose. Usubiyeyo ngiye kutereta za gutura turavugana ejo kazi ni kazi utangwa kazi ni kazi ndaje. Musinzire kandi murarose mu maso wakwibaza nawe mbonye ibyo mbona kwakanda amaso. Sawa, none ndanywa abana barasinziriye, Nyiramiro aracyasinziriye, reka ngende kwakanda amazi yo kunywa. Wakanda amazi gake. Uwase reba ejo akibona ntekera abana igikoma njye najya kugenda gira vuba. Papa yicaye mu ikote burya kirangije cyitwaye. Yayitwaye muri cya gihe. Mama yagiye. Ndagushaka mudugudu arahari? Mudugudu arahari yagiye kudongora. Wahuye n'ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye cya kibogo y'umwana yajyanye mu kabari. Kuzanire n'aka kanya. Mudugudu ari he? Ikibazo cyavutse kwa Nyiramiruho genda. Komera ko nta mudugudu. Kugira ngo untabare kuko inzego zirubatse yafashe kibogo y'abana ngo kwese yajyanye mu kabari. Ntabara byihuse. Yajyanye mu kabari kwa Kanda amazi niho bari kumwe. Twerekeye kwa kabari turebe. Kanda amazi. Kanda amazi. Igikongo kirangiye. Sohokana uwitwa Nzogiroshya asohokana n'ibintu akuzaniye. Kabari yamaze kubindira y'amabandi n'indara n'indara n'indara. Agira ngo nkubwire yuko urabona ko wese ukuntu bangana. Wumva agenda bukeya wowe mazi. Njyana bukeya gusa cyane y'abana banjye. Ese koko mukomeje kugagara byagenze gute? Byagenze gute se kandi? Ahubwo nanjye nakugisha inama yo kuntu ujya wubaka urugo rwawe. Twebwe inama dukorera aho hantu. Dore naje. Abana ni naje. Reba Nakubonye cyangwa ko rero nta rindi banga dukorera aho ngaho. Bagira inkuru. Reka duteka indyo yuzuye y'abana tukabagaburira yashisha mugabo y'iwanyu, twebwe n'ishisha kiboko turayifata tukayiteka tukayiha abana. Kandi hari ishuri ry'uburere buboneye twaje tujya kwiga, umugore n'umugabo iyo twagiye tukiga twebwe n'amacakubiri mu rugo. Ishuri ryigisha abantu bakuru ntabwo ribaho. N'uburere buboneye. Turajya. Uraza tujyane, cyangwa niba udafite umwanya uragenda, njyewe nzaza kukwisurira na cyamukungu tugere. Ariko imyaka 3 irashize izo byose baragiye kumukosora, agende nzaza undi munsi tujyane muri iryo shuri. Ngaho genda, ariko umva nkugire iyindi nama, uzagenda ujya ku kigo nderabuzima bazagupima, dore warwaye bwaki, bazagupima uhita ugenda baguhe ifu ya shisha kibondo uzajya uyinywa kuko karori ntahari. Ngaho genda nzaza kugusura. Ndabona turangije igihano cyacu twashyize kubanira imiryango nabi, ariko natashe noneho icyo nkora hariya make. Ngaho bagira amahoro rero, reka ngere iwanjye ndebe uko hasigaye hameze. Reka nanjye ngere mu kabari kanjye. Yewe Nyiramiruho we, natashe naje ni ukuri, ariko ntabwo ngira inzoga iroshe, narahindutse. Urakoze urakarama. Abana banjye Nyiramiruho wese uraho natashe tuganire, banze kubika. Iyo ni imyenda nari mfite. Buriya kuba wagira igihumbi wicaye imbere, iyo uhaze umuturanyi ashonje nawe ufite ikibazo. Kubona iri shuri ry'ababyeyi hari aho ryadukuye, kandi wibuke ko banatwigishije uburyo umuntu yiteza imbere uhereye kuri dukeya. Byose ufite ugakoresha ubushobozi bukeya kandi uteye imbere. Wakwihanganye tukagenda tukajya kwa Nzugiroshya tukababwira ibyiza by'ishuri, nabo bakajya kwiga mu ishuri y'ababyeyi iyo riboneye, sibyo? Tugende rwose tuganire na mama wanyu, namwe turaganira. Yewe wiriwe. Wiriwe neza kajya mukungu. Yewe amakuru ni meza. Mbona agasura kamaze kuza. Yewe agasura kaje, yavuga ikigo nderabuzima barayimpaye nyinywaho. Uraho mbone? Amahoro mbone. Naje uyu munsi ariko ni kare. Bicara neza atari iwanjye. Cyamukungu yanjye. Ku yanjye. Uraho. Wabonye uvayo. Navuye ariko kubisura. Ariko nagusiye kugira inama. Uri inshuti nziza. Umva rero ntabwo bwira. None tugiye kugira ishuri tugiye kujyamo ry'uburere bw'abana bacu. Kandi ni umugore n'umugabo. Hari n'ibyiza. Ibyo byiza se na haka umugabo wita haka uramenya uhageze sinagusobanurira. Ibyo tugende mu byo uri kumbwira byose. Biraguhindura. Urakoze cyane. Ubundi uhereye cyangwa ungira inama. Cyane. Tujye mu ishuri. N'abaryo twahoraga baje kugira ngo rero mbere yuko dutangira nk'uko tumenyereye tubanze dusenge. Turagushimiye kuko wabanye natwe uri mwiza, wabanye natwe mu mirimo twiriwemo, n'uyu munsi turongeye turahuza. Amen. Hanyuma rero nk'uko mubizi tuba dufite iminota mike, ariko tukagaruka ku masomo atandukanye tuba twize, si byo? Ndagira ngo rero ariko se mbona harimo uburanga bushya. Mbonye hari abaje none nibegere hano hino batwibwira. Ndabona ari bakujya. Muraho namwe mwana. Njyewe amazina yanjye yitwa Sayinzoga, ariko izina nzwiho n'inzoga iroshye. Niyo mazina yanjye. Mfite n'umugore aha ngaha n'abibwira, turaje ngo dufatikanye kwiga aya masomo y'uburere buboneye. Murakoze, nanjye nitwa Nyiramiruho Alphonsina, nkaba naje kwifatikanya namwe kuko umuvandimwe cyangwa umukungu wadusuye. Hanyuma mwabitekerejeho neza, ntekereza ko kwa Cyamukungu babarangije, ibindi muzabimenyeramo hano turaza kubigarukaho. Ndagira ngo rero turebe ku isomo ry'ahashize. Hari igihe mba mbona imbere yanyu nkagira ngo murimo muranyumva, ariko ndabipimira aha ngaha munyibutse. Harya ikitwicaza hasi umwana, ikitugaruye hasi umwana, ndagira ngo munyibutse. Uwo mwana ingingo z'ibanze zibaza kuremwa mbere y'uko abaho ni zingahe? Ese ni izihe? Biraza rwose ko buri kugenda mukurikira. Katwumve muzehe Pangarasi. Ingingo z'umwana zibanza kuremwa nk'uko twabyize mu ishuri ry'uburere buboneye. Abanza ubwonko, urutirigongo, bata ubwonko n'umutima, bata umutima n'urutirigongo, niko mubyibuka, ariko mujye mumushimira. Hanyuma nanone kandi ndagira ngo twibukiranye umwana wabonetse cyawe kihashirira n'abandi babyumvireho. Mureke dusenge. Turagushimira mwiza wadufashije muri iri somo, ukomeze ubane natwe muri izi nzira tugiye kunyuramo, dore hanyuzemo n'abandi, udushyitse amahoro uzaduhuza andi. Murakoze, amen. Muri uyu mukino Nzoga Iroshya wari waranze kumva bikarangira yumviye mu ishuri ry'uburere buboneye, mwumvishemo uwakinaga ari Cyamukungu ni Arawi, uwakinaga ari umugore wa Cyamukungu ni Niyomukiza Chantal, uwakinaga ari Nzoga Iroshya ni Mbashirinkeba Antoine, uwakinaga ari Nyiramiruho ni Odeta, abakinaga ari abana ba Nyiramiruho ni Odeta, Fabienne na Florence, abakinnye ari abakozi b'akabari harimo Ngabire na Theoneste. Umutoza w'abakinnyi ni Mukashyaka Olive, ari nawe wateguye umukino. Mugire ibihe byiza.